rimwe turyamye inzara itwishe, nagiye kumva numva arambwiye ngo ariko sheri, ku mutima ndavuga tubwo ukinyita sheri Imana ishimwe. Arambwira ngo ngiye kubaza Imana yambwiye ngo nkwemere niba yaranzanywe kunyicisha inzara muri uru rugo. Ku mutima ndavuga tubwo atari njye uri bubaze, Imana igire gute ishimwe. Ndangije mu gitondo mbona ahetse umwana, amaje umwana yari uw'imfura. Ndamubaza se ugiye hehe? Ibyo naraye nkubwiye ntiwabyumvishe, none se ugiye kuyibariza he? Arambwira ngo hari aho napfukamye, arambwira ngo nkwemere subiyeyo kuyibaza niba narazanywe no kwicwa n'inzara muri uru rugo. Shaka kumubwira ngo nanjye uyimbarize, ariko nihagararaho nk'abagabo. Sigarana ikihe kibazo rero? Ndavuga tubu nagenda akagaruka kansanga aha biragenda gute? Sinari mfite iyonge. Ndangije ndabyuka ndakaraba ngenda nafite iyonge, icyo bita gutarasa. Ngeze ku ntaraga mpura n'umumotari. Icyo gihe nayoboraga icyumba cy'amasengesho. Umumotari ankubise amaso ati muyobozi wacu ndikiriza, atugiye ngo nguhere ifuti. Mburaho mubwira ngiye, ariko kuko yari aharebaga Nyabugogo amanuka nanjye nicaraho. Tumanuka mbwira Imana ibyo imaze iminsi mikore. Hari igihe abantu bakubwira ubuhamya cyangwa umuntu akubwira ubuhamya bitewe n'igihe wibereyemo, ukajya bica hano bigasohokera ahanga. Tugeze Nyabugogo imbere y'amashyirahamwe ati ni hano ugiye muyobozi? Mbura icyo musubiza, kuko hari kuwa mbere ahita yiyumvamo ko naba ngiye kumuhima ku cyumba cy'amasengesho basengaga kwa mbere kuri ADP. Ahita nkomezanya angeza marato ati garukira hano nanjye reka mbe mpiga mva. Nibaza ahantu njya biranyobera. Ndana bari kuhaba ngiye kumuhima kari kuwa mberera, namwe mundebere marato hariya ku manywa saa 8 abantu baba bahari uko bangana. Narahageze nteye intambwe gutya ndebye hasi, muzabona ahantu bajya banika imyumbati murahabona. Ndebye hasi mbona inote ya 2, nyibonye mitanyikandagira mitamanuka ndayitora. Ndebye imbere mbona indi note ya 2, mitankandagira ndayitora. Gahunda ni ukugenda. Oh haleluya! Gahunda ni ukugenda. Weho genda, ibindi si ibyawe. Ariko haleluya! Byuka wikorera uburiri bwawe uje. Arayintwaje, Bibiliya arayintanze. Ujye utwaza umushumba yageze, ariko nge ntukantwaze. Uzaze nguhe borodere ejo bundi yintwaze. Siko bimeze. Ndavuga ababyeyi. Hano nta biro 2 birimo mwana. Nta 2 birimo. Bare kunwa iki ntago ari cyo kintu kindemereye. Iki nta vense we bajye bayigutwaza warabyaratunganye, ariko hano no. Babyeyi niki? Babyeyi n'urupapuro bagwa kwishura nta mikino rwo kwishura minervare y'abana. Muratujijisha ngo muradutwaza Bibiliya ngo ino nguha umuzigo nikoreye. Happy nedoreza rive fit igura 60 nobokesheje nakwamira imihanda. Bakanco ngo dore pasiteri we ngwino ngurire pinedere. Ariko ndimo ndaganira nimugire ngo ndimo ndayisaba mubyumve. Izi nikaya ariko zo kutuzo mbese kutatwaje Yesu musimari bagiye kumujomba umwana ngo bamutera. Abo yagaburiye imitsima baramukwebye. Mwebwe mujya museka Petero ngo yamutaye nzira nimbe we yamugejeje mu rukiko. Yoha
Filipo wari wabonye wamuherekeje bivuga ngo bacaho baranyanyagira nimba yamwihakanye yamugeje yintwaze mwana numva uko bimera yigeze hariya ariko saza mereza iyo mbaga ntago hayintwaza kumanuka hararidaje bundi mujye mureka nyitwaze ariko uyu munsi yintwaze nanjye numva uko bimeze cyane shuba waretse ngataha ko reka ngende muri twaturimo ariko ubundi amen bajye batwaza umushumba ugiye muri Australia nanjye ugiye gose nzajya nyitwaza sikora nzajya nyitwaza ntago ari kure ngenda cyarwana na vola we agenda muri place d'honneur umva mushumba wicara inyuma dore umuhungu ho gutwara nguriya rero urumva ngiye mube mundetse mwana ndacyari kubarana nayo kandi nzarinda mva no mu mubiri nkibarana nayo nkica bugufi ngo ndebe ko bivamo mbese ndebe iyi mushumba yabivuze tubikura hano urumva mushiki wacu ariko tugakomeza tugapfukama ariko abo kubahwa tububahe nta cyaha kirimo biterwa buri muntu naho yavuganiye nayo siko bimeze ko mutavuze ngo amen amen. hari umuntu wigeza ubundi uwitaradiha agira ngo ntidiha ibyo mvuze murabyumvisha uwitaradibura ubundi ibintu byose yabikuretse bitewe nuko mwavuganye byose buri yo mu nkomera amashyi mba mbona muri kuyihamagara ngo ngwino umudihe niyo mpamvu mpita mvuga ati byibuze tuyasubize Imana tuyakomere rimwe mujye mwitwaza umushumba ngewe mu ndeke mfite uko navuganye byibuze iminsi y'icumi ariko nuza kuyintwaza ujye uzuntwaje byibuze kababyeyi kamwe nzajya mbwira Imana ngo uyu muntu yanyubashye antwaza ababyeyi uyu muntu yanyubashye agera home yanyubashye aca kuri ubuzima bw'imihanda mbubamo 9-7 umugabo wari umukozi wo mu rugo umuboye aza kogesha imodoka aramenya sinamumenya hanyuma akaza abandi maze kugaha abandi yokesha brushette n'ibitoki hari 9-6 kabari kari gari hanyuma abantu ngo ngene mumbwira ngo icara dusangire turasangira nambwira ngo ntago wamenye ariko nakumenye umunsi wavukaga nari umuboyi w'iwanyu ntago natinyuka kugukoresha ngo unyogereze imodoka kuko ubuzima afite ndabukesha so ariko ibyanganiriza byose sinabyitaho ariko uyu mubosi n'umubosi mwiza abantu umuntu nyihereye icyo kwirira rambwira ngo uvuka nari umuboyi w'iwanyu nakubonye ndakumenya ntago natinyuka gukoresha ngo unyogereze imodoka ahubwo wanyemerera nkakwitura ineza so yangiriye reka mbabwire bene data ujye ugira neza wigende ziraribwira umugenzi umusaza ari we data yagize neza muri 82 umuhungu warya ku neza yasize agize 9-6 atakiriho jya ugira neza wigendera mpamvu utamenya navuye iwanyu ukiri umwana muto isa nkuye ku kazi k'ububoyi ndagenda mubera umukonvayeri ni kera muri 82 anyigisha imodoka afasha kubona perime ubuzima afite ndabukesha so namenye ko umuryango w'iwanyu wazimye washize nakubonye ndakumenya ntago natinyuka gukoresha ngo unyogereze imodoka ahubwo wanyemerera
kandi yo muri abakene abana bawe barabadiha, bakwinjira barira nawe ukabadiha, undi muba mujya ukabongera umubabaro. Niyo mpamvu igipangu twabagamo na madamu bazaga kubahemba, baba bafite iminsi mikuru indi miryango bakabatumira, ariko twe ntibadutumire. Madamu akahita ajya mu nzu n'abana bakikingira, nanjye nkaba ntarasa. Bana banjye barabakubitaga simvuge, kuko wibeshya ukavuga nyiri igipangu yakwirukana, kandi uhita ujya gukodesha amezi 2 uravumiriya. Igihe urimo ni icyo guceceka, wisakuza, ntawe utera imbabazi. Uri mu gihe cyo kubyara ntihagire ukujya, kandi ntuturakarire iyemeye kutemwa. Wipfana abantu ngo ntawagusuye wabyaye. Muri twari wigeze gutera inda, vumiriya. Ngo nararwaye nta wangezeho, hari ugushinzwe. Harivuga ngo ni njye ukomeretsa, ni nanjye womora. Nabisomye muri Bibiliya, itakomoye ntawe ushobora kukomora. Icyakoze igihe iyo kigeze ikoresha abantu baba mbese bakagenda bakomora ibintu iba yaragiye kujomba by'ibisu. Nene yari iri gusekura, rero nta n'uwahuhaho. Ubu abana banjye nibwo nabo ndi kubomora ibikomere.